Nizere ko mumeze neza. Uyu munsi ngiye kubereka uburyo nateguye ino potaje y'ibihumyo cyangwa se isupu y'ibihumyo. Hano mfite ibihumyo bingana n'amagarama 200. Ngiye kubironga, nimara kubironga hanyuma mbikate noneho mitenza mbereke ukuntu ngiye kubiteka. Muri no safura nateguye gutekamo ngiye gushyiramo amavuta, ngiye gukoresha olive oil, shaka gukoresha iyo ufite cyangwa se ugakoresha butter. Hanyuma noneho nyareke ashye. Hanyuma amavuta namara gushya ndashyiramo tangawizi ndetse na tungurusumu. Shyiramo agatangawizi gato hamwe na tungurusumu, nibuze nk'udutungurusumu nka dutatu cyangwa tune. Hanyuma noneho ndabivanga, ntabwo ndi burindire ngo bishye, ni ukubivanga akanya gatoya. Hanyuma mpite nshyiramo na bya bihumyo nabyo mbivange akanya gatoya. Icyo ngiye gukurikizaho noneho ngiye kongeramo umunyu. Ngiye kubipfundikira akanya gatoya nk'iminota igera kuri 2, ndabiteka ku muriro uringaniye. Hanyuma hano naho mbigaragure akanya gatoya, noneho nindangiza mpite nshyiramo utuyiko 2 tw'ifarini. Aha ngaha rero ugiye gushyiramo ifarini usa n'uzimya umuriro. Kuko iyo harimo umuriro ugashyiramo ifarini, hajya ugaragura hatakazamo utubumbe, ugasanga hajemo utuntu tw'utubumbe tw'ifarini. Ni byiza rero kubanza ukazimya umuriro noneho ugashyiramo ifarini, nyuma ukagaragura neza ifarini ikivanga. Ikindi ngiye kongeramo, ngiye gushyiramo amazi. Ayo mazi ni nayo nakoze, ni vegetable stock, ni uruvange rw'imboga zitandukanye, nayo nikoreye. Ushobora kuyagura mu ma supermarket aba hari, ubaye uri kure yazo izo utabasha kuyabona wayikorera. Nzabere ku buryo ushobora kuyakora mu buryo bworoshye. Ushobora gukoreshamo hano vegetable stock cyangwa ugakoresha chicken stock cyangwa ugakoresha amazi asanzwe. Ngaha rero bimaze kubira hamwe n'aya mazi nashyizemo ya vegetable stock. Noneho ikindi ngiye gukurikizaho, ngiye gushyiramo agakombe kamwe k'amata. Ubaye udafite amata ushobora gukoresha cream. Ubaye utanywa amata ubwo nyine washyiramo amazi gusa. Amata noneho ukayihorera, ni shuwa yawe, ntabwo ari itegeko ko potaje y'ibihumyo igomba kujyamo amata cyangwa se igomba kujyamo creme. Noneho ngiye kubipfundikira mbireke bibire, birabira nk'inshuro 3. Hanyuma noneho hano byahiye, ngiye kubivanga gushyiramo kano kamamiro mbivange. Noneho nindangiza nzimya umuriro mbireka akanya gatoya bise n'ibigabanukamo, cya cyuka kiba gishyushye cyane, noneho mbone kubisya. Potaje yacu yabonetse. Ubu ni bumwe mu buryo wateguramo potaje y'ibihumyo cyangwa se isupu y'ibihumyo. Habaho uburyo butandukanye bwinshi wayiteguramo, tuzagenda tureba ubundi buryo butandukanye. Niba wakunze uburyo naberetse nayiteguye uyu munsi, ntiwibagirwe gukanda like, gukora share, ngwino video uyisangize inshuti zawe cyangwa se abandi bantu uziyagirira akamaro, kandi wibuke gukora subscribe niba uri mushyashya. Niba wagize ikibazo cyangwa se hari igitekerezo ushaka kuma, unyandikire muri comment. Mwakoze cyane, tuzasubira ubutaha. Bye bye. Njyewe nitwa Afia mu Rutasibo.